Yes, ni Sima Boboy nk'ibisanzwe. Aka kanya reka dukomereze mu gihugu cya Uganda. Yewe, amakuru yacu niyo tugiye kuyakorera ubu ngubu. Aka kanya Robert Kyagulanyi ushaka kuyobora igihugu cya Uganda yakoze urugendo agana Gulu, gusa ntabwo byaje kugenda neza. Byagenze bite, Fabujizo? Fabujizo Superstar niko nitwa. Uyu Robert Kyagulanyi, ubwo yari ari kumwe n'igikundi cye, bazamutse ngo bajye kwiyamamaza aha haruguru mu mujyi wa Gulu, hafi neza neza na South Sudan. Ibintu byaje kuba byagenda nabi, ntabwo byaje kuba byagenda neza, aho umwe muri bo, abafana ba Museveni baba bari aho hafi mu burakari bwinshi, biteguye kabisa, bacanye ku maso, baje guteza akaduruvaye, ibintu biba imyigaragambyo muri uku kwiyamamaza kwa Robert Kyagulanyi. Ibintu byaje kuba byaba nabi rero. Abafana ba Museveni bari bari aho hafi bagiye bafata amabuye bagakubita ku modoka z'uyu Robert Kyagulanyi, dore ibirahuri bagiye babimenagura. Aho umwe muri aba rero muri iyi genge ya Robert Kyagulanyi bakunze kwita Bobi Wine, akaba ari naryo zina yamamayeho, umwe yaje kuba yabikomerekeramo, bamukubise ivide ry'umutwe, niba ari ivide cyangwa se intosho, umutwe bigaragara neza ko mu gihorihori hamenetse, amaraso ari kugenda atemba. Aho Kyagulanyi ntabwo byaje kuba byoroshye, byari bikomeye. Mu burakari bwinshi rero, uyu Bobi Wine n'agahinda kenshi yahise yandika urwandiko runini cyane rukubiyemo amagambo agiye ateye ubwoba, ubona ko uyu mugabo yamaramaje kuba yafata iki gihugu cya Uganda. Ewana, nibitaba ku mahoro bizaba ku isasu. Mu bigaragara yahise yandikira rero urwandiko rugenewe Abanya-Uganda bose. Reka barudusomere twumve ibigiye bikubiyemo. Yego, nibyo koko, ntago Fabujizo yibeshe. Urwandiko Bobi Wine yandikiye Abanyayuganda bose, yewe cyane cyane uwo bita Museveni, ari nawe perezida uri ahangaha bose bareba kandi batezeho buri kimwe. Bobi Wine yanditse agira ati: "Breaking: violence against opposition in Uganda. Report indicate that the campaign office of president candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu, also known as Bobi Wine, in Gulu City, Uganda, was attacked and vandalized by military force carriers this week." Robert Kyagulanyi ati: "Njyewe muri iki cyumweru cyose ngomba kukimara Gulu, cyane ko na n'ubundi Bobi Wine aha hantu ari naho yavukiye, ni ku ivuko yewe kwa Bobi Wine, usibye ko nyine yaje kuvayo akagana aho bita Kampala gushaka amaronko, ari naho yaboneye ubutunzi bwe bwose mu kazi ke yakoraga kitwa ubuhanzi." Yongeye agira ati: "Kandi uyu muntu ubikomerekeyemo ndamuvuza, kandi sinshobora kumwishyuza amafaranga rwose, cyane ko nimfata igihugu abapolisi nzabongerera umushahara, abasirikare nkabongerera umushahara, yewe n'abaganga nkabongerera umushahara." Ayo ni amagambo ya Bobi Wine yavuze muri iyo nyandiko y'Icyongereza. Reka tubasomere n'indi nyandiko y'Icyongereza nayo yanditse, yewe mwumve ibikubiyemo. "Today, authorities allegedly deployed armed person who beat civil campaign staff, vandalized the rally venue, destroyed equipment and state properties." Ati: "Icyo byasaba byose yewe njye nzagitanga, ariko nyobore. Gusa bibaye byiza yewe Museveni wampa ubuyobozi nkayobora, dore ko nzagucungira umutekano, abana bawe, umuryango wawe, mama wawe, yewe n'abandi bantu bose bagize icyo bahuriyeho nawe nzabacungira umutekano, ariko bidasabye intambara ngo njye nawe duhangane." Arongera aravuga ati: "Njyewe nitwa Robert Kyagulanyi, gusa umpaye ubutegetsi nakurinda kuko ntago naguhemukira, dore umaze gusaza, ni ibintu bigaragarira buri wese." Aho ngaho Robert Kyagulanyi ari nako atembera mu baturage botsa ibigori ku muhanda, agenda agurira abaturage, yewe bagenda barya n'akawaragi gakonje, agurira abaturage bagashoboye, abatuze, yewe abature bo muri Gulu bose bishimye cyane rwose kubera Bobi Wine Kyagulanyi. Ubu ngubu noneho aka kanya Bobi Wine birumvikana ko ashobora kuzakatisha yerekeza aho bita Gisoro, cyane ko ahafite abahagizi benshi cyane. Ntituvuga abahagizi ngo wumve ko ari abandi bantu badasanzwe, wapi, ahubwo ni abafana. Abahagizi ni mu kirimi cya Uganda hano iwacu, dore ko nari natinze no kubasuhuza. Abo muri Kongo ndabasuhuje, yewe abamusanze ndabasuhuje, aba Rutshuru, Bunagana, teritwari ya Nyiragongo, aho hose ni muri Kongo, ndabasuhuje. Yewe abo mu Rwanda, njye mwari mukurikiye ni Sima Boboy na Fabujizo.